umunyamategeko yafatiwe ku muturanyi asambana ahata umwenda w'imbere, abaturage bavuze bati ngiki ni kizibiti, hanze hari abagabo bagosha bajya mu kazi abandi bakabasigarira ku ngo. Metre yarenganye rwose, nani ibikweto yanyu yatambuka muri salo yabonye. Reka Metre yagiye kwikiranura n'umubiri, ahubwo iyo ndajwa y'umugore yamubeshye niyo yagize nabi. Ngo basinyiye mudasobwa ariko zaheze mu kirere. Muribuka izo bazanaga ikaka nimugoroba mu gitondo ikazima. Dufite abantu bageze mwaka wa gatatu barasinyiye inguzanyo ya laptop mu mwaka wa mbere. Uraho umuntu inguzanyo yo gukora iki kandi arangije kwiga? Utekereza ko ufite umwenda wa miliyoni utarawuhawe? Bakabaje ko ari abo muri pake kandi bakaba baratubwiye ko badakwiye gutinywa. Dufite ibiro bya minisitiri w'intebe, bikwiye kuba bibaza abadepite twato. Iyo bababaza bati ntawe ufite ikibazo cy'umuturage, bati nawe cyane keretse niba retiransiyo sisimu katubwira ko izatanga laputopu ari ukugira ngo bareme umutima abantu, ariko zidahari kuko baziranye ku cyabaye. Bwana Kabagambe nawe ataba twazihaye mbere barazigurishije. Yes, hanyuma ndashaka kubaza Bwana Kabagambe, niba umuntu wayimuhaye akayigurisha bizakuraho ko yishyura? Hari ibikorwa bimwe na bimwe inzego zikora ukabona ari uguhemukira rubanda kandi babigambiriye, kandi bazi ko gutanga dosiye bifite ikiguzi. Uri umutindi pe. Ubwo barimo barandikaho not for sale kandi n'amata yanditseho gutyo njya mbona bayagurisha. Arasa nkaho adafite igisubizo ariko yanze kugenda atavuze kandi ari ushinzwe kuvuga. Abanyeshuri bararira buri munsi. Kaminuza yitwa UTB heke yatangaga ite diplome kandi nzi ko iryo shami itaritanze muri iyo kaminuza. Urumva uwari warabadiringiye yari akiri muri heke, amaze gusohoka abahiroshyemo Mukankomeje. Mukankomeje buriya ni agati kadahekemo, arabandikira ati ahubwo mbareka biri iyo shami ritakibaho. Urarega umuturage wabonaga icyapa kimanitse kivuga ko kaminuza yemewe mu Rwanda ifite iryo shami, ukavuga ko yagiye kwiga mu ishuri ritabaho ate? Kandi mwarangiza mu ruhame muti turi intore, ahubwo ni gute heke itarega iyi kaminuza ngo irege inyandiko mpimbano yanditse ko utanga isomo itagira? None si iyo heke yo kuki itajyaga gusuzuma mbere hose igezwaho ibibazo cyangwa ijya gusuzuma ikikora ubugenzuzi? None si ubwo umuntu wagezeho yirukanwa burundu mu bakozi ba leta urumva yananirwa gutanga diplome kuri kaminuza itagira license? Hanyuma se nigiye mu makoperative kuganira n'abayayobora, iganire n'abayoborwa, sibyo byagira karitera? Abayobora amakoperative nibo bafite ibibazo cyangwa ibibazo bifitwe n'abari mu makoperative bayobora? Mwebwe mushyize ukuri ngo abasenateri nibatwaye irangiye batarabanje gutwara amabuye yo kubaka? Kanyuka nawe yabwiye Tshisekedi ati ibyo urimo ni nko kwiyahura. Ntekereza ko atari we wakaba yasubiza u Rwanda. Afite amakuru se? Ya ndege ngo igura amafaranga menshi ariko ngo ejo yaraguye. Iyi ntambara ije iraza gukomereza inyeshyamba uko byagenda kose. Ukorera ahantu uba wifuza ko umutekano wawe uguma mu ntoki zawe. Ese bigeze baguhangika bakaguha inote za pirate? Ujya wifuza kumenya imibereho wawe no mu gihe udahari? Wigeze utegura ibirori, uburasonorizasiyo nziza itanga umuziki utaryana mu matwi? Muri business yawe abakozi batinda kugera ku kazi, umusaruro ukabura? Igisubizo ni Kigali Smart Solutions. Tugufitiye imashini zitwa X-ray baggage scanner z'ubwoko butandukanye bukoreshwa mu gusaka ibikapu kugira ngo barebe ko ntawinjiranye ikitemewe mu nyubako. Dufite imashini za walk-through metal detectors z'ubwoko butandukanye zikoreshwa mu gusaka abantu bazinyuramo kugira ngo harebwe ko nta byuma bitemewe umuntu agiye kwinjirana mu nyubako. Hari kandi na za zindi zo mu ntoki zizwi nka handheld metal detector wakoresha mu gusaka umuntu. Tugufitiye imashini zizwi nka money counter machine. Izi mashini zigufasha kubara amafaranga mu buryo bwihuse. Gufite amakamera y'ubwoko burenga ijana zifashishwa mu gucunga umutekano w'ibintu ndetse n'abantu. Izikora ku bipangu, video door phone, iz'abana bato, izihishe hidden camera ndetse na accessories zazo harimo hard disk screen ndetse n'ibindi. Tugufite ibikoresho bitandukanye by'ikoranabuhanga ICT harimo ama routers, D-Link, TP-Link ndetse na telefone n'imigozi ya internet. Dufite imashini zifashishwa muri IBM zitwa POS machines z'ubwoko butandukanye, printer n'impapuro zazo. Tugufitiye projecteur z'ubwoko butandukanye zifashishwa mu nama ntoya zikoreshwa mu rugo. Ibikoresho byo muri Hasto habifasha mu guhamagara abaseriva, bwo no kuvuga wireless calling system. N'ibikoreshwa mu mabanki mu kwakira abakiriya, aho umukiriya afata nimero atarinze atonda umurongo. Tugufitiye printer z'ubwoko butandukanye zikora amakarita izandika ku bikoresho bitandukanye, nko gushyiraho amatariki ku bikoresho n'ibindi. Dukorera mu mujyi neza neza iruhande rwa Gloria Hotel ku muhanda KN 59. Hamagara 0793 19 0001 cyangwa se dusure kuri www.kigalismartsolutions.com. Tuzindukanye n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo isabune nziza dukura muri Tire Zone. Yes. Isabune
ihanagura ukoresha Titan Wash. Titan Wash and Flux. Yes. Isabune ukoresha uhanagura imodoka yawe yoza ikaba urwererane. Irangi ifite atari gufata ya indi bita gifura ngo uje kuyogesha imodoka. Ari ukuntu abantu bavanga ibintu nabyo bikabavanga. Iyo wihaye gufata ikintu ukakivanga n'ikitari cyacyo. Tire Zone yakuzaniye isabune nziza. Kuko niyo yakorewe uburyo bwo kuba yakoze imodoka. Niyo koze imodoka ntabwo ntabwo urumva ibigomba kuba kanyerera neza. Kandi kadakuraho irangi garira hehe. Ntuzabone buryo umuntu agonganya n'undi gutya kukana kantu kakavaho gutya gato. Ukabona umuntu kungonze. Kungonze. Gutyo. Kungonze wa mugabo. Urumva urakarangi kaba kavuyeho. Iyo akarangi kavuyeho kuyisi kugasubizaho ntabwo ari hahandi baza gusubizaho honyine kuko bisaba ko baza gupentinga n'ahandi. Ngwiki? Nisurumva ahantu hamwe buri muntu yafata ka kantu k'imodoka kagira atya. Ubwo musubiramo. Batazaguha imodoka wa mugabo. Ngo niba kugonga ugiye guteresha ibiremo. Muri Tire Zone kandi hariyo amapine meza. Amapine ariyo? Yes. Kigali Smart Solution. Nayo ku makamera, ibyuma bisaka. Dufite amakuru atandukanye rero tugiye kwibandaho. Tugiye kureba ku makuru arimo Sena nabonye igiye kumanuka ngo yigire mu makoperative. Ntacyo bizakemura. Shadada ati nanone amakoperative. Ntacyo bizakemura. Uvuze akantu ngo ntacyo, wenda ubwo niyo comment washyiraho. Ako se buriya tuvuge ko wayishingiye ku kuba izaganira n'abayobozi b'amakoperative. Ese abayobozi b'amakoperative nibo bafite ibibazo? Nibo bataka ibibazo koperative zifite? Abenshi nibo babiteza. None se kujya kuganira na Gitera utarebye ikibimutera? Icyo nicyo kibazo. Yego, abasenateri ngo bagiye kureba ibibera mu makoperative, ariko icyanditsemo ni uko bazaganira n'abayobozi b'ayo makoperative. Ubwo ntumbaza abanyamuryango aho niba bazabirebera mu madirishya. Tugiye kureba kandi Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye. Yego. Ngo basinyiye mudasobwa ariko zaheze mu kirere. Muvandimwe ati tugiye kongera tubisubizeho kubera ko twabonye ko hari abazigurisha. Nyuma yo gukambana ese yatatandiko zabagereyeho ntabyo nzi ko byagenze niba abashyize muri gereza barabirukanye muri kaminuza babahagarikiye amasomo barabirukana muri kaminuza se nibo babahaye kujya kwigamo batanabirukana se sibo bacumbikiye babacumbikiye rega hanze ahangaha karuta kandi kakamira yakazaha nifuducyene none yakwirukana da ugata umwanya kandi wenda ukazajya kurenganurwa amasomo yagucitse. Ujye ujye witondera umuntu wagufatiye icyemezo. Wajya kuburana nawe ariko icyemezo cyarangiye. Amahirwe mfite nuko nta batakingendura naho bose. Sko niba uvuga ngo itegeko niba rihari wijya kurwana naryo. Oya kurwana n'itegeko byo ni ibibazo. None ibwiriza. Ukuyobora rero burya abafite itegeko ryamushyizeho. Itegeko ibwiriza shwi. None. Kanyuka nawe. Byabwiye Tshisekedi ati ibyo urimo ni nko kwiyahura. Ibintu wivugisha ngo ugiye gutera u Rwanda. Ushaka kuba uri gukina n'ibyo utazi. Ese Kanyuka nuko azi ubukana bw'u Rwanda wenda? Kurusha Tshisekedi? Nutemerera urukwavu yemera ko nutarurya nako. Yemera ko ruzi kwiruka. Tshisekedi arazi ko ruzi kwiruka. None se igihe yabivugiye yatowe. Yazagiye kubaza nkuru nziza se ko umuntu azorora. Na Pluto ndayishimiye. Ndayishimiye se. Yego, none azi korora inkwavu. Yagiye akamwe urukwavu. Ariko nawe yakubaza. Urukwavu koko ruba ruzi kwiruka. Nawe yakubaza. Agenda perezida w'u Burundi amubwira ati ega mugabo nubwo ntworora ntago waca urusimba ko urusimba ko ni ukurwirukana ntago wakirukana na ruhangana na rwo amubwire neza ati ajya nibakubwira ngo ni ukwiyahura ntuzogere ngo ni uku nkubwire hari umuntu ugeze kumbwira akantu arambwira ati umuntu uzabona avuga ururimi rumeze nk'urunyakirima urunyakirima uraruzi mbyumvira iyo ngiyo ni ikinyarwanda cya kera burya cyo kubwa kirima rwo ibintu nk'ibyo ruri bwangu umuntu uvuga ikinyarwanda ikinyakirima reka mvuge ikinyakirima nayo kuvuga ikinyarwanda ashobora gufata n'inkono ufite drone akayanura ngo ngwiye ayo ni amakuru nkura mu bamotari n'amategeko ngo yafatiwe ku muturanyi asambana ahata umwenda w'imbere
Urumva ntabwo wajya muri biriya bikorwa wambaye imyenda yose. Tuvuge ngo twabonye intuzu ya depite ndetse n'intuzu y'umunyamategeko y'umwavoka. Ariko uvuge neza tuzakujyana mu nkinge simbuze. Amazina ye nayo nzi ariko sinabura kubinyuzaho nayo yakanyujije. Ibintu byabaye ku mwaka ushize. Ariko iyi nkuru ntabwo isanzwe. Umunyamategeko yafatiwe ku muturanyi asambana ahata umwenda w'imbere. Urumva icyakurikiye ni uko abaturage bavuze bati ngiki ni kizibiti. Bice gato. Iki kizibiti sinzi n'aho bazagipima bagasanga koko ari icya runaka. Wenda ushobora kukimusanga ari iki. Ariko se yasambanye yahubwo yasambanaga nande. Uyu mwenda ni uw'abagabo cyangwa ni uw'abagore. Ubuhe bigizwe. Uyu mwenda ndi kubona. Uw'abagabo n'uw'abagore bombi bawambara washyiramo njye ntabwo nashyiramo ariko hari uwahambara ntabwo urababona ntabwo ujya ubabona se ndetse wumve aho bijya gupfira kuzamuye n'imana itangenze imbere nari nari gufata n'isuka cyangwa se ibuye nkari mutara akaba arapfuye aka kabumba amagara mubona ni akametere hagumye yaremye pacifique amakuru none habyiciye rimwe njye nakubwira nti ibi bintu sinumva ayo mazina siko numvishemo iry'umugore nkumva abona iry'umugabo reka nkubwize ukuri ubu ngaka kabumba amagara honorable vode niwe watubwiye ati kujya imbere y'umucamanza uzari kubwira umunyamategeko ni nko kwiyahura no kuvuga ku munyamategeko mbigendamo buhoro reka twumve ikivugwamo umunyamategeko ntabwo ari igihe wamuvuze yumvikanye mu nkuru kuko wenda ushobora gusanga ko kimye akaba yagataye mu karere ka Musanze umurenge wa Musanze akagari ka Cyabagarura mu mudugudu wa Kiroba mu nzu ya Maniho Valante ubwo yamugwaga gituma ari kumusambanyiriza umugore we witwa Mukamusoni DTV kandi bari gusambanira mu nzu ye ndetse no ku buriri bwe ibintu byababaje abaturanyi mbega amatero y'umunyamategeko yaba yasambaniye yaba we ni ubushwange ibyo ntacyo ahubwo abo bantu ni bo bivuze ngo yuko kiyemo amafaranga meza ibamo abacuruzi none se uwo munyamategeko bumva yagiye kwihakabyiza ahandi ntiyarazi uko hameze buriya ariko twumve hanze hari abagabo bagosha bajya mu kazi abandi bakabasigarira ku ngo nari ndi gukaraba ndi mu nzu numva abantu bari kuza bari guhirigita ngo birukira mu nzu ya muramu wanjye ngiye kureba nsanga ni umuturanyi ari gutabaza ngo afashe umugabo mu nzu ye ubwo ikintu twakoze twahise tubatabara tubaza uwo mugabo impamvu yagiye mu nzu y'undi aravuga ngo uwo mugore yamubwira abawe yuko nta mugabo afite uwo mugabo yavuze ko inkuru aho igeze gutya sibyo njyewe numiwe icyabaye usanze umugore wawe yashutse undi mugabo ko nta mugabo agira wenda ni uko ntawe ngira nyine ni urugero usanze umugore wawe yashutse undi mugabo reka gusha ntangaho urundi rugero uyu mugabo wamuzize iki ntibwo se umugore we namuzize iki umugore kubera ko yaba ari uwawe mufite ibyo mwarakaranye ko mwarakaranye uyu ushobora no kuba n'ibyo bintu wenda akeneye ahandi wowe utazi kubigenza neza ngaho izo nazo ni izindi mpamvu ubwo uburakari wazana bwaterwa bwaterwa n'uko niyizi n'uko wiyizi usanze none se wumvaga wiyumva ushobora kuba wiyumva ariko abandi batakumva ushobora kuba wiyumva ariko wenda umwanya wo kugaragaza uko wiyumva ari mukeya umwanya ariko buriya ni ikibazo ehe hanze aha ngo umwanya niwo kibazo ntabwo umwanya ari ikibazo none se nijoro abantu ntibaryama ushobora koga rimwe mu cyumweru ukamara icyo cyumweru rwose wumva biraruta ntibagire none se nkubeshye nkubwire ko atari byose biraruta hari umwozi ushobora kukubwira utumva nafata umwanya nkoga nikurugutura ariko wakoze ariko nkamara n'iminsi itatu ntarongera buri munsi wakimennyeho amazi ugakaraba ukavuga ko ibintu byo kugenda wijabagura ujabagura umuntu ngo nibyo bigera gutyo ugasanga umuntu yirirwanye imikori bakayirirwa n'imikori ariko ari ukuntu wijabagura ariko kumaguruka hose ku buryo hagaragara wakiyureka ayo makuru nimwe bagombye kuba muyambwira kuko ngewe rwose uretse wumva reka wumva ikizibiti uwo mugabo yavuze ko umugore ngo amubwire ko nta mugabo afite hanyuma nyuma yaho rero byaje kugenda bite
ubwo nyuma yaho twahise duhamagara abantu abanyesibo bahita bahagera abanyesibo bahageze nabo bahita bahamagara ba mudugudu babo babigiyemo gutyo ubwo baje kumuturanya mbese hano hepfo ni mu nzu niho babikemuriye nabo badodoma bamaze kuza kubera uwo mugabo yaravuga ati mumpamagarire dodoma ati icyo ushaka cyose ndakiguha dodoma ni muntu ki n'umugabo mugenzi we uwo wari winjiriye undi uwo mugabo wari winjiriye uwo mugore yitwa dodoma oya ntabwo yitwa dodoma uwo mugabo ntabwo umunsi ariko we uwo mugabo kubera yari afite mucuho yahise avuga ati mumpamagare inshuti yanjye hagere ati niho birakemuka ibyo muri kunsaba byose ndabibaha atari ko mundeke hanyuma rero bimaze kugaragara ko uwo mugabo yari yinjiye mu rugo rw'undi mugabo ku manywa y'ihangu saa cyenda z'ijoro nk'umubyeyi saa cyenda z'amanywa nk'umubyeyi b'ibintu kuko urabyumva hari uko uyu muturage abyumva ariko wenda ikibaye byanze bikunze amakuru ari gutanga icyo cyabaye ntabwo yakirose induru barayumvise mu nzu rugigira umugabo abagabo babiri bagigira mu nzu kuki usanze mu nzu urimo ungirira umugore ngende uno mugabo nari kugigira n'umugore wanjye ntabwo najya kugigira usanze utamubasha ntabwo se waba utabashije umugore wawe ukabasha uri kumubasha oya abagabo burya hari ukuntu twijajara imbere y'abandi bagabo bagenzi bacu ukikanga atajya ndica umuntu cyane ukikubera ibyuma ugakubera imihoro ugakubera ndica umuntu ariko ugasanga umugore ajya kuzingaziga akajugunya nka rya koti abaturage bakumva ikote munsi y'urugo ariko urumva hagati y'uwo mugabo n'uwo mugore kugeza ubwo umugore ajya kuvuga ngo ngiye nta mugabo ngira harimo ikibazo wenda icyo uyu bavuga ko ari umunyamategeko yaba yagiye gukora tumva adakumiriwe kuba yakora imibonano mpuzabitsina n'uwo ashatse mu gihe ntawabangamiye ashobora kuba yari azi ko ntawabangamiye yari azi ko ntabwo yari kuba ntabwo afite sisiteme mu Rwanda ntabwo dufite sisiteme ngo buri muturage arandika muri telefone amazina runaka ngo arebe niba ari mariye cyangwa atari mariye ibyo bintu ntabyo dufite sisiteme ifitwe n'inzego za leta nizo zishobora kubireba ntabwo wareba umuntu ari kugenda mu muhanda wenda hari ukuntu tujya tubona umuntu yambaye impeta hano turabona umuntu yarashatse ariko nabonye basigaye bazambara kubwo kwirinda ko hari umuntu izo rwaserera nizo zose si byo ahangaha uyu munyamategeko ati igihe nimumpamagarira umuntu hariya muri dodoma tuyirangize icyo bashaka ndakiba ndabyemera ko aramfashe ariko amfashe mu buryo ntari nzi ko uyu muntu afite umugabo yambwiye ko nta mugabo urumva ubu bari bakungitse kuko ntabwo yaje uwo mwanya ngo pa ngo yiwungu waramutse wiriwe saa cyenda z'amanywa ngo hita umpe ibyuma ndamubwiye ati usanze n'ubundi nawe mbishaka nta mugabo ngira bari bakungitse hagati yaho utumesaje ubu twacicikana ubu umugabo yajyaga kumva ko umugore aratetse kidomamo niba ari aka watsapu umugore mbonye akeye ushobora kuba akoresha na watsapu hari iyo umugore ukeye nk'ururu ndaza kubireba ariko ntumbwire umusaswa uyu munyamategeko asanze dore se n'umusaswa baramupfiribye uyu munyamakuru ko ari akashara kari icyorezo nka cya kindi cyadukubise bibiri na cumi n'icyenda aho umugabo aguye kundi aharenzaho utwatsi abantu batuje wenda kubera ko uno munyamategeko ari umunyamategeko yakabaye basi mu mategeko azi niba wenda aza yarimo imibare cyane basi yavuga ati niba wanyemereye tujya muri rogi runaka hari igihe ushobora gusarigaho iminsi n'imibi nsanga mu rugo abana bagiye kwiga ujya abana nsanga mu rugo nta mugabo ngira nsanga mu rugo nta n'abana bahari umuvandimwe rero akagenda kandeke no kumwe iyi wisidiro bakoze n'umugabo ko bijya bivugwa iyi sidiro ntabwo ndangije inkuru ngo nyirangize n'indende hano akaza agasanga hasejuse iyi sidiro ubu bakoze ninde warabuye uno mugabo akaza agasanga biriya ko umugore yamubwiye ko saa n'isaha ushobora gutaha iwawe mu rugo abagabo n'abagore mujye mutungura mutahe murebe ubu si inzu nta wundi muryango w'inyuma igira cyangwa babikoraga harangaye ibyo bari barimo byose none se ubi wawe ugira urufunguzo rumwe katwikomereze
aho umugabo aguyurenza aho twatse nge naturenzaho ku ruhande rumwe uyu munyamategeko cyo navuga kuba yagiye mu rugo rw'uwo rw'umupartenaire bari kumwe ago byari byiza niba koko bari bumvikanye yanamwijije ko nta bana agira ntaki ntaga amafaranga gukodesha rogi yari kuyabuha asanga yaraje n'amaguru ashobora kuba wenda yarazizengurutse muri Musanze zarashije wenda oya ushobora no ndavuga ati ni ninyabya habaranze ushobora no gusanga no muri iyi minsi nta cyane ko ari umuntu ufite ahuriye na rira soko rya goyiko ni isoko rinyurwamo n'ibihumbi ku munsi vuga ati sura yanjye mu gacukamo ndinyabya muri rogi barayimenya munyamakuru yamwerekanye byose bira twabisize umwaka ushize ubwo bari butubwira abadukurikiye ari we wabigenzu ese ntago hashobora kuba harimo akagamane k'abagore bamwe bari hanze bajya bavuga ngo n'abagabo babo bakora amadiro kuko akavuga ati uriya mugabo rero kandi cya kigabo gihe njya mbona cyora kishakaho umwiyeza kandi icyo ashaka azakibona ntiwazakimuha ese tukagikura amafaranga icyo ashaka bagapanga umupango ntibivugwa ntibijya bikorwa bagapanga umupango akakureshya ukaza bikarangira mwagera mu isaha ariko se ariko reka ugiye gufunga ibipesu batishyira hasi iyo shati reka maze kubwire gatoya aho ngaho ho umugabo n'umugore baba barapanze izo diru zimeze gutya ariko burya ni kimwe kimwe kuko n'umugore ashobora kuba yarabikoze akabikora gutyo ku mugabo ugasanga nk'umugabo ari nk'umubyeyi w'umukire ugasanga umugabo ajya agenda akagira uko yigenza hanyuma umugabo akavuga ati ndabafashe umugabo ashobora kuvuga ati ndabafashe sinzi ko yaba ashakamo amafaranga umugore ashobora kuvuga ati nge ibintu byarahindutse nakiriye diro n'abantu barakumfatiye nkuguye gitumo ndashaka gatanya mu gihe umuntu utabyumvikanye nge naje kwikangamo ko ashaka ko harimo akagamane ko kugira ngo bibonere kuduceri bavuga ati uriya muntu turamuzagira amafaranga mbere se ubundi wenda nuko inkuru tutayirangije ariko buriya turaza kumenya uko byarangiye turaza kubimenya neza mu kanya ndaza kubibanyuriramo ndayirangiza neza ntabwo ariyo twaheramo ariko byanze bikunze haba harimo uruhande rwakoze amakosa nubwo rwaba ruri gukora ibyo ibidateganywa n'amategeko yego kuko ikintu iyo kidatemewe n'amategeko ndizera ko ntawe wagihanira ntaho byanditseho ko umuntu uzasambana n'undi ari bakuru azaba akoze icyaha keretse iyo hari isezerano umwe muri bo yishe niwe wakoze wishe isezerano niwe wakoze icyaha mu mategeko siko bimeze yewe rwose izo gahunda biriya ni ibintu uwo ari we wese byamugwirira byamubaho nako ntabwo byamugwirira yabitegura akabigeraho bakanamufata ariko navuga nti genda uzagwa ahandi ku murongo wa telefoni ndabona nabonye Scovia waramutse neza Scovia waramutse Sambu na Shadadi waramutse waramutse uwo mu metere mwabyutse mwibasira tumwibasira shwida tubonye ibintu biraho mbyorere biriya nta nkuru irimo tubonye ibiri ku muhanda gusa nkuru ikirimo arimo ijambo agasama amagara arye cyangwa agapfundikira amagara sama amagara kariya kantu ko gusama amagara niko napfunze ibindi byose ni amagambo bakifatiye nta bintu byo kuvuga noneho ngibi reka nonese niba metere umugore yaramubwiye ko nta mugabo agira kugeza ubu metere ni umwere ku rwego buri wese yashyiraho kasha kandi kubera ko amategeko ari ikintu gitangaje uwo mugabo wafashe umugore we yarega umugore we ntiyarega metere kuko metere aravuga ati yambwiye ko nta mugabo agira ni nayo mpamvu naje iwe numvaga rwose nabonye umugore mukuru w'ibana nanjye ndi umugabo wenda niba nawe nta mugore afite nuko hanyuma umurega yavuga ati nanyereka icyemezo ko yamubwiye ko adafite umugabo undi nawe ati nyereka icyemeza ko ntawe ikinyemeza ko nagombaga kumenya ko amufite bagaheramo aho hagati metere yarenganye rwose asaba metere yarenganye abaye gukenga akavuga ati tujya ahandi tuva ahangaha kubera iki se kandi umuntu ari mu rugo iwe
afite urugo rusanzwe numugoko cyangwa numugore wiyubashye umetre niya nakenze na panoro yabonye no mutezo yira mate wese ni umugore ariteguye kubeshya yarabyanduye nani bikweto oya yararenganye metre nani bikweto yanyuye itambuka muri sala yabonye reka metre yagiye kwikiranura n'umubiri ahubwo iyo ndajwa y'umugore yamubeshye niyo yagize nabi gusa nawe yaravuze ati ni mu mpamagare nyirugo rwose tubiganire nk'abantu babaga abantu b'abagabo nanjye mwereke ukuntu uyu muntu atambereye imfura yambeshye ntabwo umunyamategeko yananirwa kumenya ko mu rugo rw'undi mugabo nta muntu ujyamo ntabwo ikibazo cyabaye icyo rwose ahubwo ikigaragariye uwo mugore wigishwe yaramushutse ariko ibyago nyine bibona abagabo abagore bara gusa icyo nibaza urwo rugo ruba rusigaye ari iki abura ntago ari umugambi wacuze nabyo ariko byasuzumwa mu bushishozi hanze aha biravugwa ko rwose bajya bareba umuntu ukavuga ngo kiriya kigabo ngo n'urufunguzo cya rugo ndavuga ko ntacyo ngo rero yabisuzuma byaba ni mu rukiko bajya bavuga ngo nyakubahwa ngo iki kimenyetso rwose ngo umwanditsi nabyandike ngo kizasuzumanwe ubushishozi uzagifateho umwanya iyo bavuze ngo cyasuzumwa mu bushishozi bashaka nk'aho bavuga bataka kuzakiteho kurusha ibindi ngo rero niba ari ugusuzumana ubushishozi ni ukugira ngo bakiteho n'ibyo rero byo kugura bakanishyura nabyo babisuzumana ubushishozi ubundi ikibazo cyarangiye gite yaramwishyuye yamuhayemo inkwano kamwe atereka dukwe turi babiri none se ko bagiraga bombi urazi nsubiza muri make amuga turumva wigenderaho kandi urabona icya igikorwa nyamukuru wari wateguye ugakora nanjye nacyungukiyemo reka nkugaruriremo aferi ikarangira icyo ariko nyine icyo nacyo abantu bashobora kugisuzuma gusa n'ubundi urwo ntabwo aba ari urugo aba ari abajura biba bisiba none ariko ntibigeze ejo yaba n'ubundi bizatwambagurika ejo n'ejo bundi gusa wenda kugira ngo tuvuge ku nkuru zacu z'uyu munsi shadadi nadufashe tuvuge ku nkuru zacu z'uyu munsi inkuru zo ziba ari nyinshi hari inkuru nabonye muvuga kuri ku mashini zo muri kaminuza yego iki kibazo kirasa n'ibindi byose twavugaga niba umuntu yasabye inguzanyo akayihabwa agasinya ko umuhaye inguzanyo wowe ntuyimuhe haba habaye iki ni bya bindi twanabazaga ngo abantu basenyewe n'amazi yatewe n'ikorwa ry'imihanda ninde ubishyura tugasanga ntawe abaturage barirwariza cyane naha rero abanyeshuri ba kaminuza barasinya bakavuga ko bazahabwa laptop cyangwa yitwa imashini bagira izina ryayo kugira ngo ni positive ntabwo bakizitanga zarapfuye ntabwo uyibona imana itariya ubwo basigaye abahanzi ariko ni renovo gutyo ni renovo ariko reka duhere kuri iyo igikora iyi mashini yaraje ihabwa abantu niba mu busanzwe iguriwe 200 umunyeshuri ashobora kuba yishyura amafaranga arenga 600 izi mashini ukurikije amakuru yatanzwe n'umuvugizi wa kaminuza y'u Rwanda zihera kuri miliyoni zizamuka ntabwo zamanuka noneho ndashaka kubaza utekereze ko ufite umwenda wa miliyoni utarawuhawe mu mezi arindwi ashize amezi arindwi oya numvise bwana kabagamba avuga ngo ntabwo birenze uku kwezi ariko kanibaze mwibuka ko dufite abantu bageze mwaka wa gatatu barasinyiye inguzanyo ya laptop mu mwaka wa mbere cyane uraha umuntu inguzanyo yo gukora iki kandi arangije kwiga ariko impamvu ni iyi hari umuvandimwe ngo wayasoje ngo yarayisinyiye ntiyanayibonye barahari benshi barahari benshi kandi iri mu mwenda umuntu afite ikindi muribuka izo bazanaga ikaka nimugoroba mu gitondo ikazima
ntabwo bigeze babasonera ngo bavuga twabahaye ibiwani uruganda rwaratubeshye ruduha ibintu bipfuye ni mu bidusubize hanyuma dukansoringe cyangwa dukureho iyo nguzanyo oya hari n'abashingamategeko bacu numvise bavuga ati izi mashini kuko nabo hari izo bafashe za positive mbere cyagiye atari ibya kaminuza ati izi mashini ntabwo zifite ahantu wacomeka ngo urebere ibintu kuri projecteur oya hari abadepite bafashe positive ntabwo abadepite bazifashe kuko byarakaze ariko icyo nshaka kuvuga ni iki kuvuga ngo ubwo ibyo bintu nabyo birimo ibya bindi tuba twibaza nabyo bikeneye siyanse ngo dushake umuntu wo kwibaza ngo kuki umuntu yasinye inguzanyo ntayihabwe cyangwa kandi iki kibazo kimaze igihe mwibuka uwitwaga Musafiri akiri muri kaminuza y'u Rwanda abana bamubaza icyo kibazo akajya avuga ngo nibabe intore bishakire ibisubizo ibintu bifatika kuki babizaniramo ibintu bya spiriti nka bya bindi bya pasiteri batubwira bati yari yagiye mu mwuka kuki bafata ibintu byo kwiga ibintu biri fiziko bakabishyira mu mwuka urumva nyine ni uko bavuga bati ntawe uri bubitubaze kuko bazaho bizirikiye nyine icyo nibaza ababaza bagiye kubera ko niba kaminuza yo yananiwe hakwiye kuba hari umuntu ubaza nisa bakababaje ko arabo muri pake kandi bakaba baratubwiye ko badakwiye gutinywa ntabwo pake surundi irabariza iki barinda bajya kuri pake rege iyo bigeze kuri pake haba hatangiye kureba ko hari amafaranga atakoze ibyo akora ariko niba barazanye ibimashini by'ibiwani bakabitanga bigapfa ntabwo ari ngombwa ko haba pake bikwiye kuza ari n'ikibazo kije mu nteko kizamwe n'umudepite wakiriye ikibazo cy'umuturage wakabaje hano si umuntu ushinzwe kugenzura ireme ry'uburezi muri kaminuza dufite minisiteri y'uburezi niba rero minisiteri y'uburezi ari irimo gukora diru yo kubura ku izo mashini niba ari beride niba ari kaminuza hakwiye kuba hari undi ubaza abo bose baba babuze dufite ibiro bya minisitiri w'intebe bikwiye kuba bibaza bikwiye kuba bibaza kuko abo bose bandi ntibuka amazina n'abo tuzi batagaragaye ibi biro bikwiye kubaza abadepite twato iyo bababaza bati ntawe ufite ikibazo cy'umuturage bati ntawe cyane ahubwo buri babaje bati nta mudepite uri hano ufite ikibazo ubwe baboneka wego umuntu aba yicaye akabona neza neza isira mu bwira ariko mugandi undi uriya mwanya ikibazo baba bavuga cy'umuturage ni ikihe ntabwo nyizi ngira ngo simbizi kuko n'uwishundise numva bakibaza igihe cyose nagiye muri mu nteko rusange babanza kubaza icyo kibazo abadepite keretse niba wenda ari ku mugenzi umeze nko kwa kundi baza gusaba umugeni bakajya bavuga ngo yagiye kwiga kandi ari mu nzu amaze kwisiga bikaba ari imigenzo ibyo byo nabyemera ariko iyo babaza ngo ntawe ufite ikibazo cy'umuturage yaba yaramugejejeho ko kubona ngo yaba atarakikugejejeho wani waba waracyumvise ugashaka kukimenya bashobora kuba wenda bavuga bati bisabirwa ibimenyetso impapuro wahawe ibiki n'ibiki byose bakaba bateye nyine ndimo ndashaka kuvuga umuturage akumenyesheje ikibazo wowe ntabwo ufite ububasha bwo kumuhamagara ukanamwutinzanira ibi cyangwa ukacyumva kizengera ukavuga uti kambaze iki kibazo ubundi gishingiye kuki ngo nanjye nkibone nzakivuge mu nteko abanyeshuri bararira buri munsi noneho urimo uravuga abanyeshuri urimo uravuga babuze laptop nibura bo bagumanye ikaramu n'impapuro wenda bazabona na diporome nubwo izaza ku bwa burembe bagowe n'imyigire kandi leta yari yashyizeho uburyo keretse niba leta iransiyo sisitemu katubwira ko izatanga laptop ari ukugira ngo bareme umutima abantu ariko zidahari twabirebera mu buryo bubiri bigatuma nta muntu n'umwe ubaza kaminuza kuko baziranye ku cyabaye ntabwo uri umuyobozi akubwira ati ikibazo turimo turakireba kandi mu minsi ya vuba rwose tuzagiha igisubizo uti iminsi ya vuba se aba ari nka ryari unyumvire igisubizo rero cya kaminuza noneho urase kutembagara naramwumvise kabagambe yavuze ko gutinda kuzihabwa ngo kubigihuye ngo byatewe n'abazihawe mbere bikagaragara ko hari abazigurishije hanyuma ndashaka kubaza bwana kabagambe niba mwaratanze mugasanga hari abazigurishije mwafashe icyemezo mubabwira ko mutakizibahaye mubikura mu nguzanyo bahawe ahubwo se abandi barazira iki hanyuma ikindi
niba umuntu wayimuhaye akayigurisha bizakuraho ko yishyura aho rega niho hari izingiro ry'ikibazo urumva kutishyura inguzanyo bituma abandi bajya kuzihabwa batazibona icyo gihe rero udekarara ko nta nguzanyo utanga ukaba nka mwarimu usaba kuko amafaranga yagushiranye aho kugira ngo abantu birwe bazana amadokima nko muri yitwa ngo iki yindi yo kwa mu Rwanda shyaka niba ari mu tsinde BDF bakaba bafite miliyari imwe igihugu cyose kigakora imishinga kigatanga miliyari eshanu abantu bakora imishinga bajya bapiganirwa miliyari imwe sinizi imibare ariko ushyize muri logique hari ibikorwa bimwe na bimwe inzego zikora ukabona ari uguhemukira rubanda kandi babigambiriye kandi bazi ko gutanga dosiye bifite ikiguzi gukora dosiye kuyitegura kuyitanga bifite ikiguzi warangiza ugatuma isi yose itegura iyo dosiye ikayitangaho ikiguzi uzi neza ko dosiye mwamaze kwakira mu biro zahwanye n'amafaranga zanasagutse ariko ntuzi imirenge ukomeza kubwira abantu ngo bakore ku mirenge saka abantu bagakomeza gukora proje uri umutindi pe none bwana Kabagambe nawe ataba twazihaye mbere barazigurishije yes niba barazigurishije bakaba barakoze amakosa mutarabikunze ni mudekarare ko nta nguzanyo mwongera gutanga zirimo laptop cyangwa nimuzitange umuntu kucyo asinya akitwa ko yayihawe kandi ntayihabwe icyo gihe uwayigurishije n'uwasinyishije umuntu ngo ahari ibintu atabimuhaye ugize nabi nini bose ni bamwe njyewe ndimo ndavuga keretse niba izi mashini zidahari kandi leta yari bifite mu mugambi bigasigara biraho zihari ntabwo ahakana ko zidahari ngo ni ikibazo bagira ngo babanze baregere ngo bazigurisha baziregere batese iyo bayimwambitse iyo bayimuhaye bazaba bamushyiriyeho ntuza umuseriviye uzajya ugumiza seriviya aho igeze imashini ntibyashoboka none arayicyura niyo iri mu mitungo ye iri mu nguzanyo ye none ngo barimo barashyiraho izihe ngamba se ziyibuza kugurishwa ngo barimo barakaza ingamba zituma batazongera kuzigura ubwo barimo barandikaho not for sale kandi n'amata yanditseho gutyo njya mbona bayagurisha nashisha kibondo barayigura cyane pe ibi bintu rwose bwana Kabagambe hano rwose urimo uratugubanura gusa ukurikije uko Kabagambe asubiza arasa nkaho adafite igisubizo urabona ariko yanze kugenda atavuze kandi ari ushinzwe kuvuga urabona habera inama zabyo umuntu azitabira neza urabona ashobora kuba atarariyo ameze nka wa muvugizi w'amagereza ati mfite umuntu mukaya ati ntawe mfite yaturuhushye rwatsi isanga ntabwo ntabwo nziye rwawe nandetse ati simbi azagaruka rya ibyo ntabwo nziye ati ntabyo nziye we atuzaba ubimenye inama bayirimo ntayo yari arimo none sasa na rero Kabagambe arimo arazira inama atitabiriye kandi ubundi imyanzuro y'inama utitabiriye yubahiriza uko iri kubera ko nta gitekerezo watanzeyo ibi ngibi abareba ireme ry'uburezi bakabica hejuru niba ari hehe ibyo wibirebera ku ireme ry'uburezi birebere ku bwambuzi kuko barimo barafata abantu umuntu barimo baramubarira inyungu ku mwenda yafashe kandi atarawuhawe ariko bibanje no kumwicira uburyo yigamo ibyo kwiga bubiretse nka nkomeze nkwereka aho bipfira kaminuza yitwa UTB ubukerarugendo n'amahoteli n'ibindi ntibuka yaraje ishyiramo ishami ryigisha ubukungu ngira ngo n'ibindi bintu nk'ibyo business what irangije itanga graduation ngira ngo nkenye cyangwa eshanu cyanze irenga iryo shami itarariha iherewe license kandi diplome zitangwa na heti bakajya bazihabwa abanyeshuri barangije kandi ishami ridafitiwe license ego noneho nsigara nibaza heke yatangaga ite diporome kandi nzi ko iryo shami itaritanze muri iyo kaminuza urumva uwari warabadiringiye yari akiri muri heke reka nkomeze rero bukeye rero arasohoka amaze gusohoka abahiroshyemo mukankomeje buriya ni agati kadahekemo ntabwo amirika niyo wahekenye ngo iryinyo niryo rivunikaho kuvunika mukankomeje
ahageze akoze urutonde abigaga mu gatatu badefanda aravuga ati iyo graduation muvuga irimo abantu bigi business ko mbona mu bahawe license mutarimo bajyayo baca hirya no hino arabandikira atahubwo mbareka biri yo shami ritakibaho baturareba urareba ishami bararihagarika abanyeshuri barimo badefanda bagombaga gufata diplome baba babuze pfa na ruguru kaminuza bari nabayibaza bakavuga ati byo muzabibaza heke bayibaza ati muratubaza iki se ko iryo shami ritabayo mwagiye kwiga mu ishuri ritariho ubwo abaturage nibo batashye ariko njyewe nkibaza ariyo mpamvu mvuga ngo niba minisiteri y'uburezi abarimo batagira minisitiri wenda afite ikibazo cyo kumva bene ibyo bibazo biciriritse byacu akaba adafite n'amaso yo kureba ibintu nk'ibyo bidashinga gukora ku ireme ry'uburezi hari ukuntu umuntu aba ari ku rwego rwo kubona ibintu nk'ibyo akabibona nk'ibintu bidafatika ariko ndatekereza ko ibiro bya minisitiri w'intebe byo birumva neza ikirimo kuba hakeneye umuntu wo gusohoka akabaza agashaka igisubizo cyabo bana abo bana cyangwa abo bantu bigagamo bize imyaka yabo itatu batanze umwanya wabo batanze amafaranga muri publicite kaminuza yatangaga n'iryo shami yarishyizemo urarega umuturage wabonaga icyapa kimanitse kivuga ko kaminuza yemeye mu Rwanda ifite iryo shami ukavuga ko yagiye kwiga mu ishuri ritabaho ate nta rwego rwa leta rwavuze ngo mwitondere ibyo bintu ariko aba bantu bombi kuko heke na kaminuza UTB yombi bifite imbaraga gusunikana kwabyo buri umwe ahagaze ku ihame rye hapfiriyemo umuturage kandi mwarangiza mu ruhame muti turi intore ijambo riduhije ryiza rite mu kanya gato ibyo byabitararangira bati tube imfura ibyo byabitararangira bati twishakire ubuze intore guhamiriza byabitararangira bati buri muntu akwiye kubazwa inshingano ze ni ku ihame ry'imiyoborere y'u Rwanda ivuga kumenya gusobanura inshingano wari ufite ahubwo ni gute heke itarega iyi kaminuza ngo irege inyandiko mpimbano yanditse ko utanga isomo itagira none si yo heke yo kukitajyaga gusuzuma mbere hose igezweho raporo igezweho ibibazo cyangwa ujya gusuzuma ikikora ubugenzuzi heke ihari yo yasanze ikintu gihari kitabaho ariko yari ihari yabonaga kibaho uwitwa Muvunyi ntabwo uzi ko yararangije kaminuza ya Gitwe cyane yarayirangije yumva ntabwo anyuze asubira yakorogamo n'ibindi kugeza ubwo arimburana na beneyo ariko nyine kubera ko duzi gusoma bibiri hari akantu kabamo ngo ka Mordekayi nanuza ku irembo hariya urucira mu kasoro ugatwara nyoko nubwo wenda ashobora kuba yarabonye indi mirimo ariko yirukanwe mu burundu mu bakozi ba leta n'iyo sitati ntabwo ibiryoshye ubundi none se ubwo umuntu wageze aho yirukanwa burundu mu bakozi ba leta urumva yananirwa gutanga diplome kuri kaminuza itagira license wapi cyangwa n'undi nka we ariko nanone ntiwavuga ngo yayitanze wenyine minisiteri y'ubuzima niwe y'uburezi niwe mukoresha njyewe naha ndava kuri iyo ngingo mvuga ngo abafite ububasha n'ubushobozi nimutabare abanyeshuri ba UTB nibatabare rwose ubwo ntibafite aho babaza ntibafite uwo barega nuko barabaza ndetse barega kaminuza kubatesha umwanya n'amafaranga yose batanze ariko rugacibwa uwimutse yaragiye mu yindi kaminuza amaze kubona indi diplome ubwo ibyo turebanwa birekeraho biraho nyine barahe inzego zirapezanya oya ndashaka kukumenyesha ko uko wumva ndangije inkuru niko birangiye iyo nkuru irarangiye isize abantu mu makoni inkuru irarangiye nabo niko birangiye nabo ba kaminuza uko kabagambe yababwiye ati murimo murazigurisha tuzabisuzuma ubwo nabyo nuko birangiye aba amazi yasenyeye imihanda yatwaye nuko birangiye ubwo utimukanye n'amazi ya nuko birangiye none se nta bwenge mufite mujya kugura inzu zo kwa Dubai zoroshye nuko birangiye
Visi meya yarabivuze mu mujyi wa Kigali ntabwo namaguru tumugira umusazi tukumva yavuze ibintu bidakwiye tukumva rwose ntaba yubaha abaturage naho azi uko bizarangira bakumbi umuvandimwe arimo ahabwa ati mwe gucyo mukora cyose murimo murazenguruka rompo ariko jyewe nzi umuhanda usohoka muri rompo ariko yena unyuzemo nawe je ne gusanga ari guharura nawe oya yababwiraga ati mwe muzu ubwenge ufata inguzanyo ukajya kugura ikintu cyoroshye ari wowe uzayishyura gute ibyo abibabwira tukagira ngo arimo araganira ubuse n'ibirangi ariko bagiye kuzishyura inguzanyo y'inzu batabamo harimo baranatabaza ahubwo ati niba tufashe basi tuzisubiremo twisanire ntabwo byakunda kuko yarababwiye ati mu buru ubwenge mute ni kuriya byarangiye nyine basuze ngo ntibyarangiye urubanza rurimo kuburanwa ntabwo harimo kuburanwa inzu ikomeye n'idakomeye harimo haraburanwa inyandiko mpimbano gusa nasigaye nibaza rwa murango we baramurega iki muri iyo nyandiko yayikoresheje iki cyahihe inyandiko nta naho yakoresheje hahihe wenda ugiyetse ubwo niba yarakoresheje muri Rwanda Housing reka iyi nkuru tuyirangiriza irangirane n'uko n'ibibazo byabo bizahagarara nk'uko iyi nkuru irangiye kuko hatarimo no kugeza ubu ntiturabona uza kureba ko bitarangira bityo ariko wenda ashobora kuba hari njye mbwira abantu ngo abantu baba batora uvuga wavuze ibibazo mvuga ibibazo niba navuze ibibazo ijana bagakemura bitanu cyangwa bakamenya bitanu ntabwo mba nubwo wenda ayo manota ari make y'abanyeshuri ariko uko imyaka ihita uko nzamuka ngenda ngira amakenge ngera mu wa kabiri mu wa gatatu sogonderi wenda tuzajya kugera mu wa gatandatu batangiye bakemura ibibazo nka 90% y'ibyagaragaye siko uravuga ko gukemura ibibazo hanyuma se nigiye mu makoperative kuganira n'abayayobora iganire n'abayoborwa sibyo byagira karitera igiye gufata misiyo yanyuma itahe nayo manda irarangira barajya kuganira n'abayayobora abayobora amakoperative niba bafite ibibazo cyangwa ibibazo bifitwe n'abari mu makoperative bayobowe manda y'abasenateri iki kirimo ra nubwo yabaho iyo ni umwaka utaha nyine na 2026 na gatandatu ariko aracyari ngo agiye icyo ndimo mvuga ndagiye kuvugana n'abayobora koperative ikibazo gifitwe n'abayobora bananizwe n'abayoborwa bagiye kubabwira ikirari kubayoborwa barimo kuribwa barirwa imitungo n'ababayobora ubuse umwebwe mukize ukuri uwo abasenateri ntibatwaye irangiye batarabanje gutwara amabuye yo kubaka bagiye gusakara inzu idahari none ni uburyo bwo gushimangira nyine ihame ry'amakoperative iterambere n'ibiki amakoperative ni iki iki niyo cyiswe koperative ni ihuriro ry'abantu bahuriye ku cyo bakora koperative ntabwo ari head koperative ni koperative nyine ni abaturage bari muri icyo iryo huriro twise koperative runaka none urabafashe ubasize inyuma reka n'ubundi ibibazo bafite ni uko abayobozi bose bavugana n'abaperezida ba koperative ntibavugane n'abanyamuryango wumva gato porofeseri abwira wa mugabo yitwa nde ngo bahindure Elizafani Elizafani ngo bahindure raporo ya Kiyaka yari yavuganye n'umuyobozi wa Kiyaka none na senateri agiye kuvugana n'umuyobozi wa Kiyaka ubwo se urumva ari bubone iki niyo kuvuga ngo ugiye gukora ubushakashatsi ngo ubaze abaturage uko babona serivisi bahabwa n'abayobozi ukajya ubaza abayobozi ubwo se wabona iki kubwira ko bazitanga neza hano bagiye kujya bicara muri buri koperative habaho presentation babashyiraho za slides barabakubishyemo amarangi barabafite statistics barazibaha bamwe dore ko bamaze no kwikurira bazagorwa no kuzisoma barazibaha pe barazibaha kuko bazakodeshe abakarani bo gusoma kuko basomera batwishyure ni hahandi bazatubwiye tubwiye tubasomere pe none se wenda bashaka kuba mu minsi icumi batari kubona uburyo baganira n'abanyamuryango b'amakoperative bakabaye babwira amakoperative bati inteko rusange ziterane koperative icumi tuzasura bakajya ibihe koperative nako sena ntago ari nk'umuvunyi ngo aratumiza abaturage n'inteko byose ngo
ngayakirira ibibazo byabo kuganira n'abayobozi rero ubwo rero niba atatumiza abaturage akaba atarimo umuvunyi inkuru y'isimbuke reka tujye muri Kongo yego nayibangiye tujye narinzi ngo agiye kureba abaturage niba atari bareba ntacyo kumureba yego katusanze kuri iyi nkuru ya Kongo mbareke aya uyu mugabo muri M23 arabwira perezida wa Tshisekedi ati ibintu byo kubwivugisha ngo uratera u Rwanda nubwiyahuze nk'ubundi ntekereza ko atari wakaba yasubiza u Rwanda afite amakuru se ariko ntabwo ari we ntabwo yasubirije u Rwanda yasubizaga ikibazo cy'umumenyesha makuru niba yasubizaga ikibazo cy'umunyamakuru yamusubizaga ibyo byo ntacyo bitwaye ariko abaye ari we wasubizaga niba umunyamakuru yamubajije atutekereza iki kuri Tshisekedi yateye u Rwanda igisubizo yamuhaye nicyo afite amakuru se ntabwo yayabura kandi ari umuvugizi umuvugizi utagira amakuru se ahubwo ikindi kintu kirimo ya ndege ngo igura amafaranga menshi ariko ngo ejo yaraguye ariko amafoto abantu bashyize ahagaragara ntabwo ariyo nubwo ariyo amafoto atabaye gusa ejo icyabaye uwasohoye amafoto yabuze ifoto ariko indege yaraguye ku butaka miliyari yitura hasi miliyari yaraguye abantu bayireba ntituyivuga ariko nimugire ngo niyo amakongomani tuyibaza mu manyarwanda yaraguye abantu bayireba ikindi kintu kiriho abantu banibaza ikigaragara Sadeke ifite ubushobozi bwo kurwana mu kirere ifite ubushobozi bwo kurasisha imbunda nini ariko ukurikije aho iri n'ibikirimo ntabwo ifite ubushobozi bwo kurwana intambara yo ku butaka bavuga y'ishyamba yo kwinjira bagenda kuko ntabwo ni ishyamba batazi ni ahantu batazi igihe cyose umuntu kurwanira ahantu atazi biragora kandi usanze n'inyeshyamba byongeye akaba itanga umusanzu mwiza iyo ibije ifite irwanira mu kirere ikoresha imbunda nini cyangwa ibitwaro binini igihugu itabaye kikaba gifite kapasiti yo kurwana ku butaka uwatanga umusanzu agaca mu kirere nyir'igihugu agaca ku butaka aho ngaho bakabaye bashoboye iriya ariko Hallo. Yego. Twari tukubuze. Ndavuze nti mu gihe biteye kuri iriya ntambara nta kirumubare. Sadeke uko wenda amateka yari yafite za 2015 bavuga ko ariyo yirukanye M23 yabisanze amazi atakiri ya yandi kuri M23 niba ishobora kuba mu kirere yahandikiye. Aya mateka ntiwirirwe uyasubiraho kuko siyo yayirukanye. Ariko ibyaherukaga basanze amazi atakiri ya yandi nubwo yaba ari ya yandi ubushize Sadeke yaje kurwana n'inyeshyamba ubwazo zasubiranyemo Amerika yirukanye mu mujyi igoma ibyo bintu byari bitatu bihuriye ku nyeshyamba ubwazo gucikamo kabiri icya kabiri kuba Amerika yabirukanye ntabwo urumva basanze n'undi uwo baje guhangana nawe arimo yigendera batsinze umuntu mu bitaro baravuga ngo ntabwo bishe bake n'uyu baramwivuganye gusa nyine iyi ntambara ije iraza gukomerereza inyeshyamba uko byagenda kose iraba yihariye kuko itandukanye n'iyari isanzwe imbaraga ziyongere za gisirikare kuba batahazi ntibisobanura ko badafite ubuhanga mu ntambara nabo nubwo baje sawa kambareke rero urakoze cyane urumva byanze bikunze M23 birayisaba ikiguzi kinini ndetse turajya mu karuhuko cyangwa dukomereze uvuze ibyo nibuka bano batishimiye ko amatora agenze muri Kongo baravuze ngo ntabwo tuzirwa tujya kurega kuko turega niwo turegera tugose urumva twaturimo dukina n'iki ejo nabonye bari mu manza bimeze nabi baburana bati ntabwo byumvikana Tshisekedi yatorwa te kandi amatora twarabonye itekinika ryabayemo nuko ibyo byose biraho ngaho Nyabugogo isoko ry'inkunda amahoro ariko shashobora kuba amahoro ari kuhajya haburira wahaye rirazi ntihari ahantu n'ibyakurikiye ntabwo ndemera ko arimo nkunda amahoro
umuntu yaduhaye ubutumwa ati mwaramutse umunyamakuru uzitemberere aho bita mu nkunda amahoro hagati ya saa mbiri na saa tatu za mu gitondo urebe uburyo ibyo kurya biteshwa agaciro babimena hasi n'ibindi babihisha mu kimoteri cy'imyanda babyitirira ko ari by'abazunguzayi ariko nyirabyo ba nyirabyo yego bahatirimuka bakabigurisha ureba so bafata ibintu by'abantu bambuye abantu sibyo bakabijyana nko muri damp bakajya kubidampinga bakamera nk'ababijugunye hanyuma aba bantu wenda babyambuye bamara kugenda sasa bagatangira bakaba babyicururiza abo ni bande rero babimena kubona aho ngaho ndabashaka pe urabashaka ngabwo ibyuma duhere kuri aka video ka mbere kare muno musore umeze nk'uri kuzamuka ku isombe uri ku isombe amafoto amashusho ngaya urabona uyu muntu kandoje nagura kabona kanze ndebe ngiye nirebere ngiye munyereke neza ibyari byo nta musore uri kubona kubera ko aba bantu baba bakora bino bintu bakagezeho kanze ngengereho video dutatu rwose dusobanura ibintu neza nta by'amagambo birimo ntajya kugenekereza ubushize twe twavuze ibibazo byawo nkubwira nti muri yambuga yiriya nyubako y'inkunda amahoro niho hakorerwamo ubuzunguzaya hakaba hari nka parking yaho baparika bapakurura abawe parking ibyo byo nta ndibuka ko tutabyemeranyije yihorere yihorere parking ariko niho hahindutse imbuga y'ubucuruzi bw'abazunguzaya noneho amashusho urayabona uyu musore se uburo numwe usaba akora iki ubu numwe mu baba barashyizweho kugira ngo bajye baca intege abazunguzayi denono arongera aragarutse reka ne kuvuga guba reka twe kuvuga kubaca intege n'ubucuruzi baba barimo niba ruzi none se kahenge ahengera ariko umuntu w'umukecuru byensi urumva yafata uwo bajya kunganya intege cyangwa umwe mu badamu hano ubu yabimanukanye yabimanukanye yabijyanye nyuma ntago ubonye ahantu aturutse mu kintu cy'ikimotero retse urebe nyuma yaho kanze ndebe ahantu ari guturuka none se bano bamashubo mbona hano imbere baburetse mutundi tuvide dukurikira ibiri hano ntago ari mu kimoteri hari inyuma avuye urabonye ndahabonye naho bashyira imyanda tunongere ndebe na hari kidamu cyabyo kanongere ndebe nakandi akandi ka kabiri akandi ko kanagaragara neza aragarutse ntenguwo barimo baramukwereka mu kazi ndimo ndamubona rwose agenda abona byakwa ko mbona se afite akantu kakantuze kaka kameze nka mironko mu ntoki ayibonye ko mbona hari umuntu bari kuvugana ureba ko afite irasi nk'imiteje irimo ni imiteje nagiye kwimena agenda yitembereza ukuntu kandi ubona ko atari wenyine hagaze nk'abandi bazunguza bari kugira ngo nawe ni nk'umwe muri we barahagararanye yego ari kuzurebe nyuma ibikorwa biri mu murange ibi byose bikorwa bishyigikiwe n'ubuyobozi bw'iki buriho buri muri iri soko buyoboye ubuyobozi bw'isoko kuko baramutse batabishyigikiye ntabwo byamara iminsi ibiri batarahangana nabyo abantu ni ibisambo niko wanzuye ndabyanzuye abantu ni ibisambo niba rusarura mu nduru niba bashaka yuko badashaka yuko babazunguzayi bacururizamo aha hasi babyuka batanditsemo singahara hari ahirye nakubwiye arengera ntabwo uri kubona umuntu w'umubyeyi uri kujyayo amubwira ati barimo bameze nk'aho bacyocyoraniramo ati ibyo bintu byacu ibi ni ibiki umubyeyi ufite igifuka ku rutugu namubonye yego hari niwe hari ikimoteri cy'ibintu bari kunaga mu nda aramubwira ati mbisa abantu ngiye gushaka ibindi ibi byose niba bashaka yuko abantu batagakwiye kuba bari hano bashyiraho itangazo bavuga ngo nta ubuyobozi bw'iri soko bukabyuka bwashyizeho n'abashinzwe umutekano nta muzunguzayi wemerewe gutandika ibicuruzwa ariko narakubwiye ngo urumva bano bazunguzayi bari mu nyungu z'abantu runaka bambuwe muzunguzayi uri gutwara ibyo bintu oya abantu ngabona ko arimo aragenda ashikuza abantu imifuka sibyo aba bazunguzayi gushize nawe kubwiye ngo bakora bano bicaye hano bacuruza ibi bintu gutya
bakora mu nyungu z'abantu bambuwe baterejwe icyamuna n'imiryango bari bafite mu nkunda mahoro ngirenga igera mu ijana bararakara noneho bazanamo abazungu zayo bo kujya babaze babazanye babakuye hese wabura abazungu zayo inyabugogo ngo babakuye hese ata muntu wabyumva yaguseka ngo babakuye hese nyine babakuye hese nyine baraho ku mihanda bakabaye bari ku mihanda babwe ngo muze muhano kugira ngo impamvu babazamye uguti ni iyi hejuru mu byumba bya bindi bambu hacururizamo mu isoko ryaho nyine hacururizamo abantu bacuruze ibisa n'ibyo abangaba bari gucuruza iyo ni competition nta kibazo nyine nta competition iraha ako byo byihoreje nta competition iraha nga abangaba ibyo bari gukora no byuzunguza ntibyemewe mujyi wa kigashize amabwiriza ko niwe n'amategeko ibyemewe etsa nkubwira ibitebe uburyo bari gucuruzamo hano hasi ntibwemewe urabyemera cyangwa ntubyemera nabyemera gute reka mbanze nge nkubwira ibyo ibihari kugira ngo ite umuntu muzunguza ni iki nuko barema nta hacururiza nta setagira ntureshaho n'iki aho ngaho yashize ibyo bintu ubwo nani kimuranga aho ngaho yashize seta y'ibyo bintu iyi si seta iyi ni imbuga y'isoko imbuga y'isoko ni iki naho abantu ni imodoka zishobora gupakira gupakira unyereka hari imodoka zabuza aho zijya nyine kuko yanyura hese nyine si yanyura he hari aba bantu yabigiye hese yigije gupakira cyangwa gupakurura ibyiza nyine abacuruzi kandi betse nkwereke gatoya isoko rye nkunda amahoro riteye ritubundi kugira ngo tunabivugeho nditeye nk'iki si nuva ngo rimeze ukuntu haruguru hari aho inyubako zijya guhurira amahantu hagati harimo ikibuga sibyo cyo kizo parikingi ibyanze kunza imbere ya buri nyubako hari imbuga n'inyuma gutya inyuma usa nk'ujya handi mu mashyirahamwe haruguru naho hari iki ikibuga cy'aho abantu banyura baje mu isoko bavuye hejuru cy'imisaraba mu muhanda hagati mu muhanda inyuma hepfo yaho ngaho handi muri ya nzira inyura aba ntabwo uri kwemera ko bari imbere y'inyubako se mu mbuga y'inyubako ariko hazitiye ntabwo uri kwemera ko ari mu ifasi iyo nyubako y'iryo soko nyine se bemere kwaturiza ririya ni isoko riri moderne uretse gato isoko riri moderne ariko ni ibiki Nibiki nibiki n'isoko riba ryarubatswe nyine rigenewe gucururizwamo mu buryo bwemewe n'amategeko abantu batanga imisoro bakamenya aho babarizwa ngenda guhaye igisubizo cy'ibyo ngibyo ngenda guhaye igisubizo cy'ibyo bigiza nkana koko abazungu zayo ni babandi bacururiza inyuma yaho ngaho hanyuma aba ni abakisi n'abacuruzi bandi aba ni abacuruzi bandi ku giti cyabo kandi biremewe nk'iki biremewe nk'iki biremewe ubucuruzi ibintu bari nturi mu isoko se ntago bino byemewe abemewe ni abagiye mu bitanda biri mu isoko mu hejuru muri etaje niho soko soko ntago ari inyuma n'ahandi hakorerwa ibintu ushobora kugira ngo inyubako ushobora gusanga ari parikingi ni parikingi ni iki kiranga parikingi nuko nyine ari imbuga y'inyubako muri sitivari muri sitivari urayibuka sitivari bacuruzaga bate ntago mbizi arukundurega dushaka muri sano hose twagire Simba supermarket sorry kuba mbavuze ntago twari igize ubwo nibatanga serivisi nabi zino byo bizakubuza kubavuga byaterwa wenda biterwa rega nange biteganya gihe ntawe ugeze kuba ndi gushyira kuri Twitter se ati uyu mugati nawuguze birabiri ni yatweretse byari birimo birabyo bihari byari bihari agenda yari biri inyuma nibyo biru nanye ndekukubwira Samuel bamwe neza ngo hari agenda banze reka mbanze mbikubwire neza abantu ngewe bacururiza mu isi aba ureba gutya aba ngaburi kubona bihurira abureba barunze ibishubarunze ibikibazungu ngaba baragenda batemberana utuntu aba nabazunguza nta muntu uvuga ibiryo nabi abo barunze amashu cyo tubanze tukemeranye aba nabazunguza yari nase bari kuzunguza abazunguzayi bazunguje nyine bari kugenda ntahantu bafite bari abo nyine bafiteho ba station kuba abazunguzayi baza bagatonda imbere y'inyubako yawe cyangwa bagatonda ahantu runaka uvuze ko batarimo kuzunguza sinzi icyo badufitanye nabo bavandimwe baba bari gushaka ubuzima ngepfa kuba batagiye ikintu gihari kuba batagiye mu muhanda oya dore ikintu gihari nge nkubwira aba ngaba uvuga uti bari hano mu mbaraga zande ko atariho bagakwiye kuba mbaraga rigari bari mu mbaraga uri hano ku mbaraga zande wowe hano mvakana waretse uye gute ingero zirahuye z'uwampaye akazi urakoze hanyuma nabo bari gushaka akazi oya bari mu mbaraga z'uwabahaye akazi w'indese ubwo urakoze kunyunganira ubujya ntabwo unyunganira iyo ngingo yo bari mu mbaraga z'uwabahaye akazi ntabwo none se
abangaba cyo nkubwira ikibi cyabo Jewa huu gichiwazo njifitanyi nuwa mchuruza hao baanu bari mngi soko bari nubango batuma abachira bari kugani soko na baanu bari kuja kugura baanu batangi misoro baza mkamo hejuru mwini yanyu wako abangawa kwa wajeku ya hasi kanda wawo hasi ni vishura ni batangi misoro na chinuwa wazwa reveni fitu muaja ahonga haka ja kuishuzu wongo ya mwonyi nawe lero kuko nago hanu ni haja kwa suresho si soko hasi ntagari mu isoko baba bafite ikibazo isoko ho riri hejuru muri nimero runaka ncuriza ku gitanda runaka ncuriza mu cyumba runaka sinzi impamvu uri kwanga competition hakisi ni competition gute ni competition urafata ubuzungu zango ni competition n'ubucuruzi busanzwe ako ubuzungu zaherega wewe ukuntu uri kubudefinisa nibyo ndi kubona ku mashusho biratandukanye abantu bari muri kiganiro badukurikibaza kutubwira none ubuzungu zaye cyangwa se ubuzungu njye humba ari ubuzungu za ubundi ubuzungu zaye bizamera nka yaze nka ruswa n'indonyi definition twarayibuze ngerenze ka bazunguzaye ariko andi bazunguza sibyo wewe urumba muzunguza ari umuntu uri gutembera igihe yahagaza ntagabaye muzunguzaye bitewe naho ari gutembera none se urujya muri gare batacururiza ugatemberezamo ibintu cyangwa ugahagarara ubwo nzakwita iki ariko ni mu isoko ni muhejuru mu nyubako iyi ni imbuga y'isoko ntago ari mu isoko nkubwira iki buzi cyo ngusubiza ruko riko aso tubigenze tubyumvikana dute ntago tubyumvikana tumera nka bimwe bya heke na kaminuza n'ibiki n'abanyeshuri ubwo bibememera aho hagati nyine ubwo birarangiye niko telefone yanjye ariko menye noneho byayicanze birababashe urongera mu bintu by'amakopera reka dusoreza hanga ariko rwose icyo cyo aho ngaho reka nkubwize ukuri ukareka tureke nakubwiye ko ushobora kubaho ari kubyumva oya ntago nta nubwo byumvikanaga niba tanza kubyumvisha oya ahubwo abo bantu we mushobora kuba muziranye abo bantu uvuga ngo baterejwe intuze ukaba wenda ushaka kubavugira ariko ntabwo ndi bubyemere ibi utari kubyumva abantu bafite imodoka bo barabyumva yuko isabune nziza ibyo byo ndabyumva isabune nziza y'imodoka zawe ni Titan akaba na gold na Russian gold yego isabune nziza irimo gukora umuti muri ino minsi ubundi rona hari ukuntu twose barayikora muri tire zone bogesha gifura ibyombo imodoka yogeshwa gifura ntabwo imodoka yogeshwa izasabune abaturage bikora biraho ngaho ngo z'amazi nk'iki burya ni wagushyiriraho zabwiye tumva nk'abantu mushyize muri risque z'uko ejo n'ejo bundi irange ryanjye ribe ryavuyeho amba yego ntabwo nzagaruka hasi nari nzi ko muri kogesha ibi bintu isabune nziza yarabonetse muri tire zone muzagende babahe isabune yo mu tubido twa litre 5 yego nziza yo mu bwoko bubiri hari Titan nabonye uri kumbwira akaba n'indi ya Golden Titan ni sawa cyane isabune nziza inyerera iyo ikuraho umwanda w'icyagiye kugikoresha ku modoka nyine none irangiza igasigara ari rizima uko ryari rimeze mu gihe zirasabune zindi zifite ukuntu zifitemo akantu kagakakama zigenda zigakobora wahuza n'icyangwa uri kogesha bigakoboka iyo bikobotse rero birapfa rero abantu nibagane ibikoresho bizima ejo n'ejo bundi tutazabona ngo byamugendekeye gutya nkaba bandi twabwiye ngo amapine meza ari muri tire zone ejo tugasanga iyi ngarama yagaramye twareba tugasanga amapine niyatanze ubutumwa bw'icyabaye kabisa yari ipasi nawe rero twigendera ubundi ubu ngubu kinyabugugo turamanukirayo baduhe igisobanuro cy'icyawe nti uzaje ubimbwire oya turamanukayo yego tugende tubaze abacuruzi hano nabahe ubuyobozi bw'isoko tubaze ngo abacuruzi mwiri soko nabahe barangwa n'ibiki tutaze umucuruzi ari karangwa n'iki tuzabivuga hejo mbabarira icyambere wabanza kumbwira ngo ni ibicuruzwa yego ariko ufite ibicuruzwa wese ntagaba umucuruzi abiki hakaba umucuruzi ushobora gusanga ari n'umumamyi mu bicuruzwa dushimiye abafatanyabikorwa twabanye muri iki kiganiro benshi batandukanye ko mwagiye mubabona banyura hano ikinyobwa cyiza ni United Gin ntabwo uri kukibona icyo kidukorera umuti buri mugoroba Shada reka dushimiye tuba ku buhanga bw'ibyuma Jenerali Samuel Mutungire nanjye nitwa Shadadi Habimana ikiganiro cyacu ni akagaruka ku munsi w'ejo mwirirwe neza